Yesu ashimwe bene data, nongeye gushima Imana kubw'uyu mwanya mwiza Imana itwongereye wo gukomeza tuganira ku byanditswe byera by'uyu munsi. Byanditswe byera by'uyu munsi turabisanga mu gitabo cya Danieli ibice bitanu no mu bice bitandatu muri Zaburi 130 ndetse no mu butumwa bwiza bwaruka ibice bitatu. Ijambo ry'Imana ryatubwiye uburyo Danieli yatoranijwe, Imana yamutoranije kugira ngo ajye gusobanura inzozi z'umwami Belushazar. Ubwo yari ari ku ngoma, uyu mwami wayoboraga i Babuloni ndetse akaba yarasimbuye se Nebukadinezari wayoboraga ubwami bw'i Babuloni. Muri iki gihe rero Bibiliya yatubwiye ko uyu mwami ubwo yari yicaye anezerewe ari kumwe n'abatware n'abagaragu n'abandi bayobozi mu gihugu, yashatse kwishimira ibyo yari agezeho, ahamagaza ibintu bari barasahuye mu nzu y'ibwami i Babuloni kugira ngo babinyweshe vino we n'abatware n'abagore n'inshorekebe. Iki gikorwa yarakoze cyababaje Imana, kuko niho ijambo ryaziye aza kubona ikiganza cyandika ku rukuta, ariko aza kuyoberwa ibyo ari byo. Hano amagambo yatwereje, ijambo ry'Imana ryatweretse ko yahamagaje abapfumu n'abakonikoni bo mu bwami bwe, ntihagira n'umwe ubishobora, ariko umugore we aza kumwibutsa ko hari umuyuda ufite umwuka w'Imana kandi amenya ibintu byose n'ubwenge buturuka ku Mana buri muri we. Igice cya gatanu umurongo wa 14 havuze ngo numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe, kandi ko umucyo no kwitegereza n'ubwenge bwiza bikubonekaho. Ubu ngubu uyu mwanya bakunzaniye kugira ngo unsobanurire. Ijambo nyamukuru hano ni riri ku murongo wa 14 bice 5 Danieli rivuga ngo numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe, n'ibindi byagiye bikurikiraho. Ngira ngo umunsi w'ejo twize ku magambo agendanye no gutangirwa ubuhamya, tugashimwa n'Imana n'abantu. Ngira ngo nicyo cyerekezo dukomejemo uyu munsi, aho Danieli yatangiye ubuhamya n'abantu bagiye batandukanye, ndetse kugeza ubwo bamenye ko umwuka w'Imana akorana na Danieli. Ibyo kuba yarafite ubuhamya bwiza bakabumutangira byatumye agera ibwami, kandi muri uko kugera ibwami wa mwuka w'Imana na bwa buhamya bwiza byatumye Imana imuhishurira ibyo umwami yeretswe, imuha n'ubusobanuro bwabyo, kuko cyari ikizamini gikomeye kuvuga ngo mbwira biriya bintu ibyanditswe nurangiza kubisoma unabisobanure. Ni ikizamini, udafite umwuka w'Imana ntabwo byakorohera. Aho yasomye ngo men tekel ufarisi, ibyo ni by'umwami yari yeretswe, amubwira n'icyo bisobanura. Komene bisobanura Imana ibaza imyaka umaze ku ngoma, shyiraho iherezo. Tekeri bisobanura ngo wapimwe mu gipimo ugaragara kudashyitse. Peresi bisobanurwa ngo ubwami bwawe buragabwe buhawe abamedi n'abaperesi. Ibyo nicyo byasobanuraga, ibyo byateye umwami ubwoba, ariko kuko yari yarasezeranije kuzabikora azamuzamura akamugira umuntu ukomeye mu gihugu, Danieli yahise agirwa umuntu ukomeye nk'uko isezerano ry'Imana ryari riri. Rero gutangira guhamya n'Imana cyase kubaka ubuhamya bwiza byarangiza bikanezeza Imana, bituma Imana yongera kukugirira icyizere ukagera naho utari kugira gute utari kugera. Ko twabonye mu bice bitandatu ko Danieli yahise aba umwe mu bungirije umwami. Mu baminisitiri batatu b'intebe bari mu gihugu, Danieli yari umwe muri bo.
ndetse ari naho bagenzi be bamugiriye ishyari kuko yasengaga Imana yari afite ubuhamya bwiza. Bibiliya yavuze ngo bamushatseho ikosa bari kumugambanira mu gice cya gatandatu. Ubwo yari amaze gutona ku mwami Dariyo bamushakaho ikosa ngo bararibura, ahubwo bajya kurishakira mu myizerere ye, bati tuzamufatira ku mana ye. Ibyo ngibyo ni naho havuye igihe bamujugunyaga mu rwobo rw'intare, ariko Imana iza kumukiza. Rero nshuti bakundwa bene data, mureke duharanire kugira ubuhamya bwiza, ndetse duharanire gutangira ubuhamya bwiza n'Imana n'aba. Jambo ry'Imana ryavuze ngo numvise bakuvuga ko uri mu mwuka w'Imana. Uyu munsi hagize abaza ubuhamya bwawe, bakuvuga iki? Aho uri mu byo ukora, mu kazi kawe, muri karitsiye utuyemo, mu itorero ryawe, igihugu uherereyemo icyo ari cyo cyose, bagenzi bawe bakuvugaho iki? Imana yakuvugaho iki? Wibaze, nanjye nibaze. Iyo ni ijambo ry'uyu munsi tukomeza gutekerezaho. Byanditswe byera byo mu butumwa bwiza bwa Luka, Yesu abatizwa, ndetse uburyo Yohana yigishaga abantu babwira ibigendanye no kwihana ibyaha, ndetse akababwira n'ibigendanye n'umubatizo. Kandi muri aya magambo nayo twabonye ko bimwe mu byo Yohana yakoraga, yabwiraga abantu ibigendanye no kwera imbuto zikwiriye abihanye. Muri Luka 3 murongo wa 8, bari baje kumva ubutumwa bwiza, arababwira ati ngaho nimwere imbuto zikwiriye abihanye, kandi ntimutagire kwibwira muti ko dufite Aburahamu akaba ari we sokuruza. Aha ngaha yabwiraga abantu bari baje kumva ubutumwa bwiza, izi mbuto zikwiriye abihanye, kuzera, kugira imbuto, nizo zituma abantu badutangira ubuhamya bwiza. Nshuti bakundwa bene data, ndagira ngo duharanire kubaho mu buzima bufite imbuto za Gikristo. Kubaho mu buzima butuma dutangirwa ubuhamya imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Danyeli yatangiye ubuhamya, nubwo yaciye mu bikomeye, ariko byatumye igihugu cyose gihindukirira gusenga Imana ya Danyeli yasengaga, kuko babonaga ko ari Imana nyamana ikora imirimo n'ibitangaza. Ibyo ni byo mbifuriza mwese mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.